wibuke kwezi umunsi w'isabato, iminsi 6 ujya ukora aba ariyo ukoramo imirimo yawe yose, ariko uwa karindwi ni isabato y'Uwiteka Imana yawe, ntukagire umurimo wose uwukoraho. Umucyo w'isabato tubahaye ikaze. Muvandimwe muri Kristo, twongeye guhura kuri uyu murongo w'umucyo w'isabato. Nongeye kukuramutsa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Nejejwe nuko Imana iduhaye andi mahirwe yo kongera guhura tuje kuganira ku ijambo ry'Imana. Ndashima Imana cyane yakomeje kundinda namwe ikabarinda. Tukaba twongeye kuza kureba muri iki gitabo kugira ngo dusobanukirwe ubushake bw'Imana kuri twebwe. Hano ni ku mucyo w'isabato aho ducukumbura ukuri kw'ijambo ry'Imana mu buryo bw'umwihariko ukuri kwirengagijwe kwa Bibiliya kwerekeranye n'itegeko rya 4 mu mategeko 10 y'Imana, ariyo tegeko ry'isabato. Mbere yuko dutangira ikiganiro, reka tubanze dusenge. Data, turagushimye, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushimiye yuko uduhaye andi mahirwe yo kubana n'abana bawe tugiye kwiga ijambo ryawe. Twebwe turabaswa, ni wowe munyabwenge, kandi wadusezanije ko uzaduha Mwuka Wera ngo atuyobore muri uku kuri kose, ukuri kwa Bibiliya. Turasenze kugira ngo dusohorere iryo sezerano muri aka kanya mu izina rya Yesu. Amen. Ndakwibutsa yuko twakomeje kuganira ku mateka y'isabato uhereye muri Edeni. Twarebye uko Imana yahanze isabato, tureba uko abakurambere bacu Adamu na Eva gukomeza ukagera kuri ba Mose bakomeje kugendana n'Imana, n'uburyo isabato yakomeje kuba ikirango cyihariye ku bwoko bwayo. Umwaka warangiye wa 2024 twawusoje tumaze gusuzuma by'umwihariko ibitabo 5 bya Mose, ari byo igitabo cy'Itangiriro, igitabo cyo Kuva, igitabo cy'Abalewi, igitabo cyo Kubara ndetse n'igitabo cyo Gutegeka kwa kabiri. Yewe igihe twarebaga igitabo cy'Itangiriro twarebye no mu gitabo cya Yobu gatoya, nacyo ni igitabo cya Mose. Twagerageje kureba ibitabo bya Mose muri rusange ngo turebe isabato uko ivugwa n'ubusobanuro bwayo. Twabonye ibintu bitangaje cyane. Tubonye isabato nk'ikimenyetso hagati y'ubwoko bw'Imana nayo, tuyibona nk'ikirango cy'urukundo rwayo ikunda mwene muntu, tuyibona nk'urwibutso rwo kurema yuko ari umuremyi, tuyibona nk'urukundo ikunda ibyaremwe byose, uhereye ku byoroheje bifite iby'ibinyantege nke kugera ku bikomeye. Tuyibona nk'ikitwibutsa isano dufitanye hagati yacu nk'abantu, aho abakozi n'abakoresha bagomba kubahana bakibuka yuko twese dukomoka ku Mana. Twabonye byinshi kandi byiza bitwereka ko ya sabato itaremwe, umuntu ataremewe isabato, ahubwo koko isabato yaremewe umuntu nk'uko Kristo yakomeje kubitubwira, uko tuzarushaho kubibona mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo, Mariko, Luka ndetse na Yohana. Imana nidufasha tuzagerayo. Ndagira ngo dutere intambwe rero tuve mu gihe cya Mose. Igihe cyarageze Mose aratanga kandi asimburwa ku buyobozi n'umugabo witwa Yosua. Ndagira ngo dutangire ikindi gice gikomeye cyane kitwereka isabato mu bihe by'abakurambere bacu, igihe cy'abami n'abahanuzi mu buryo bw'umwihariko. Ariko mbere ko tugera mu gihe cy'abami, reka tuvuge gatoya mu gihe cy'abakurambere ba Yosua, abacamanza, kugeza igihe ubwami bwashyiriweho. Tugiye kureba isabato uhereye mu gihe cya Yosua kugeza kuri Dawidi, aho turi busange ikintu kidasanzwe cyerekeranye no guceceka kongeye kubaho. Ndakwibutsa yuko hari uguceceka kwabayeho mu gihe twasuzumaga igitabo cy'Itangiriro, twagitinzeho dusuzuma iby'uko guceceka, aho twabonye isabato ivugwa gusa mu Itangiriro igice cya 2, igihe hari ku iherezo ry'icyumweru cyo kurema, umunsi wa 7 Imana iweza, iwuha umugisha ndetse ikanawuruhuka. Ntabwo isabato yongeye kuvugwa mu mateka y'aba Adamu, ba Henoki, ba Nowa, ba Aburahamu, ba Yakobo, ba Isaka n'abandi kugeza kuri Mose mu gice cya 16 cyo Kuva, aribwo twongeye guhura n'isabato ubundi bushyashya. Ni igihe cyatwaye imyaka itari mikeya, imyaka isaga 2370 isabato itavugwa. Ibyo byatumye abantu bibwira yuko ya sabato itagifite agaciro,
koko ari iy'Abisirayeli, ariko twarebye ingingo zikomeye zitwereka yuko Adamu yaruhukaga isabato, zitwereka ko Henoki yayiruhukaga, zitwereka ko Aburahamu yaruhukaga isabato, Mose yayiruhukaga, kugeza igihe bagereye mu butayu bw'Isini buvugwa mu Kuva igice cya 16, ubwo bahabwaga amategeko yo gutoragura manu, bakabwirwa yuko kuwa gatandatu bazajya batoragura inshuro 2 z'ibyo basanzwe batoragura, kubera ko kuwa karindwi isabato y'Uwiteka batagombaga kuza gutoragura, yari umunsi w'ikiruhuko, umunsi washyizweho n'Imana. Tuvuye rero mu bitabo bya Mose, by'umwihariko igitabo cyo Guteka kwa 2 twasorejeho, duhura n'ukundi guceceka kw'igihe kitari kigufi, igihe gisaga imyaka 500 ku byerekeye isabato. Ntabwo tubona isabato mu gitabo cya Yosuwa, ntabwo tuyibona mu gitabo cy'Abacamanza, ntabwo tuyibona mu gitabo cya Rusi, ntabwo tuyibona mu gitabo cya mbere cya Samweli, ntabwo tuyibona mu gitabo cya 2 cya Samweli, yewe nta nubwo tuyibona mu gitabo cya mbere cy'Abami. Isabato twongera kuyibona ivugwa mu gitabo cya 2 cy'Abami mu gice cya 4 tugeze ku murongo wacyo wa 23. Iki gihe nayo imaze kubivuga, uhereye muri icyo gihe igitabo cya Yosuwa cyanditswemo kugenda ukageza mu bivugwa mu gitabo cya mbere cy'Abami, ni igihe kibumbira hamwe amateka y'abantu bakomeye, barimo umugabo Yosuwa, intwari mu ntambara, tukabona Rahabu, wa mugore wari maraya ariko wemeye kwakira ubwoko bw'Imana bikamuhesha kuba nyirakuruza wa Yesu, nk'uko tuzabona muri Matayo igice cya mbere. Tubonamwo abagabo bakomeye b'abakuru b'Abisirayeli ndetse n'Abacamanza, tubonamo abagabo bavuzwe amazina nka Gideyoni, tubonamo Baraki, tubonamo Jefta, tubonamo Samson, tubonamo Eli, tubonamo umukecuru Naomi, tubonamo umukazana we Rusi, tubonamo umubyeyi Hana, tubonamo Samueli, tubonamo umwami Sawuli, tubonamo umuhungu we Yonatani, tubonamo umwami Dawidi. Ni abantu bakomeye kandi ijuru rizirikana. Igihe twebye igitabo cy'Abaheburayo igice cya 11, benshi muri urwo rutonde bagiye bavugwamo yuko bari intwari mu kwizera. Kwizera kwahesheje kugenza gutya, aba hafi ya bose baravuzwe. Yosuwa, Rahabu, Abacamanza bamwe na bamwe, ba Gideyoni, ba Baraki, ba Yefta, ba Samsoni, ba Naomi, ba Rusi, ba Hana, ba Samueli, ba Sawuli, Yonatani, Dawidi n'abandi. Aya mateka ahera muri Yosuwa kugeza mu gitabo cya mbere cy'Abami, agafata hafi imyaka 500, avuga ibintu bikomeye cyane by'amateka. Turabona ubwoko bw'Imana bw'Abisirayeli binjira mu gihugu cy'isezerano bayobowe na Yosuwa, aho hari ahagana mu iherezo ry'ikinyejana cya 15 mbere ya Kristo, kugeza mu gihe cy'ubutegetsi bw'umwami Dawidi mu itangira ry'ikinyejana cya 10. Urumva ni ibinyejana hafi 5. Ni igihe cyabayemo ibintu bikomeye cyane, duhere muri izo ntambara zo kwigarurira Kanani. Tubona abagabo ba Kalebu barwana intambara zikomeye, n'abandi bose bari kumwe na Yosuwa. Turi kubona Yosuwa arahiza abakuru b'Abisirayeli ati, nimunambe ku Mana, nawe mushaka kuyivaho nimugende, ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Turabona batsinda. Turabona kandi tujya mu gihe cy'Abacamanza, igihe kidasanzwe cyaranzwe no kumvira Imana, abantu bakanesha urugamba. Tukabona bisimburana n'ubuhakanyi, abantu bagatsindwa bakajyanwa mu buretwa, baba batwaza igitugu, rimwe bakajyanwa n'Abamidiyani, ubundi bakajyanwa n'Abafilisitiya. Ariko twongera kubona bacungurwa, haje undi muntu w'Imana, undi mucamanza ushikama ku Mana. Tukabona abagabo nyine nka ba Samson barwanya intambara zikomeye, tukabona nka ba Debora barwanya intambara zikomeye, tukabona ba Gideon n'abandi badasanzwe, ba Yefta. Ni igihe kidasanzwe cyari kirimo ibikorwa bidasanzwe by'uburyo Imana yakomeje kugena n'abana bayo, n'uburyo itorero ry'Imana ryo muri icyo gihe ryagiye rigwa rikongera rikabyuka. Icya gatatu, tubona ubwoko bw'Imana, ishyanga rya Isirayeli, bataka bakabwira umucamanza wa nyuma witwaga Samweli bati, turashaka kumera nk'andi mahanga, mutwimikira umwami. Nuko hajyaho systeme y'ubwami mu gihugu cy'Abisirayeli,
umwami wa mbere yabaye Sawuli, ategeka ubwoko bw'Abisirayeli ndetse asoza n'ababuvana ku Uwiteka. Umwami Imana imukura ku ngoma, yimika umwana mutoya witwa Dawidi kandi amurwanisha intambara zikomeye cyane. Tuzi urugamba yatsinze Abafilisitiya igihe yaneshaga igihangange Goliyati. Tuzi n'uburyo yaje kuba umwami mwiza cyane, umwami washyize gahunda nziza mu ishyanga ry'Abisirayeli. Nyamara nubwo ibintu byagenze bityo, abantu b'Imana bakomeye bakavugwa muri iki gice, tukabona ibikorwa by'Imana byigaragaza muri icyo gihe, ntabwo tubona isabato ivugwa. Mbega guceceka kudasanzwe kwabaye mu myaka irenga 500 cyangwa se iburaho gatoya, myaka isaga 500 isabato itavugwa. None si byo bivuze yuko isabato itari ihari? Nshuti yanjye, uku guceceka ni nk'uko twabonye nyine muri cya gitabo cy'Itangiriro, aho hashize imyaka 2370 isabato itongeye kuvugwa, uhereye ku gihe cya Adamu ukageza kuri Mose. Maze abantu bamwe barwanya isabato cyangwa se bayigishijwe nabi, bayobejwe n'abigisha b'ibinyoma, bakibwira yuko abo bakurambere batagengwaga n'isabato. Twasobanura gute se ibyo bintu? Twasobanura gute uku kongera guceceka uhereye ku iherezo ry'ubuzima bwa Mose kugeza kuri Dawidi? Mbese bisobanuye ko abantu babayeho mu gihe cya Yosuwa, babayeho mu gihe cya Rahabu, mu gihe cy'abakuru b'abacamanza, mu gihe cy'abacamanza b'Abisirayeli, mu gihe cya Gideyoni, mu gihe cya Baraki, mu gihe cya Debora, mu gihe cya Yefuta tumaze kuvuga, mu gihe cya Samusoni, mu gihe cy'umutambyi Eli, mu gihe cya Nawomi na Rusi, igihe cya Hana na Samueli, igihe cya Sawuli, igihe cya Yonatani, kugeza ku gihe cya Dawidi, twavuga ngo abo nabo ntibagengwaga n'itegeko ry'isabato? Nshuti yanjye, kwaba ari ukwibeshya cyane, ndetse ubanza nta watinyuka kuvuga ibyo bintu, yuko uko kutavuga ku isabato muri ibi bitabo 6 bya Bibiliya bivuga amateka asaga imyaka 500 yose ari igihamya cy'uko ab'icyo gihe batagengwaga n'isabato. Ibyo bintu byaba birimo ubujiji, byaba birimo kwiyobagiza gutangaje. Impamvu idutera guhamya ibi ni uko igihe yongera kuvugwa itatangajwe nk'ikintu gishya cyangwa gisubukuwe, ahubwo yavuzwe nk'ikintu gisanzwe. Tuzabibona uriya murongo navuze wo mu rwa 2 rw'Abami igice cya 4, tuzawusuzuma mu kiganiro gitaha. Mbese isabato yavuzwe nk'ikintu gishya cyangwa cyari ikintu gisanzweho? Ibi bitabo byibanda ku zindi ngingo zihutirwa. Ni ibitabo by'amateka bitinda cyane ku isano hagati y'Imana na Isirayeli, uko Imana yabarwaniye intambara, uko Abisirayeli bavaga ku Uwiteka, uko Abisirayeli bumviraga bakagubwa neza, nuko bavaga ku Mana bakagibwaho n'ibihano. Ntabwo ibi bitabo ari ibitabo bivuga amategeko, oya, ahubwo bivuga amateka, nk'uko igitabo cy'Itangiriro twakibonye. Igitabo cy'Itangiriro nacyo kiragenda kikabumbira amateka hamwe arenga imyaka 2370. Ntabwo rero kigiye kuvuga kubara amategeko, oya. Ibitabo by'amategeko utabibona mu Kuva, mu Kubara, mu Balewi, mu Gutegeka kwa 2 barondora amategeko, twarabisuzumye neza. Ariko kandi ibitabo bikurikiraho bivuga amateka. Ese ibintu birumvikana? Nyamara kandi igihe itegeko rimwe ryibasiwe, ntibivuze yuko ibi bitabo bitaza kurivugaho. Nitujya gusuzuma neza ibitabo maze kuvuga, tuzabona abantu b'Imana baravuye mu byimbo ku mategeko amwe namwe. Urugero, inkuru zivugwa muri ibi bitabo zishyira imbere ingingo yerekeranye no gusenga ibigirwamana nk'impamvu nyamukuru itera ubuhakanyi, ariko ntabwo bihora bibara andi mabwiriza nk'uko yirengagijwe. Nitujya kureba amateka ya Dawidi, tuzabona Dawidi avugwa nk'umuntu wigeze kugwa mu cyaha cyo gusambana. Ubwo icyaha cyo gusambana kiri highlighted kubera yuko cyagejeje ishyanga ry'Abisirayeli ahantu hagoranye cyane, kubera ko umwami yateshutse ku nshingano akica rimwe mu mategeko y'Imana ryo gusambana n'ingaruka byagize. Ariko bivuzwe mu buryo bw'amateka y'ibyabaye, ntabwo bivuzwe mu buryo bwo gutanga amategeko. Nicyo gituma ibi bitabo nabyo bitibanda
ku mategeko. Ni nacyo gituma itegeko ry'isabato ritigeze rivugwa. Uko niko bimeze muri cya gihe cy'abakurambere bacu. Itegeko rya 4 ry'aba Baheburayo ryerekeye isabato ntabwo ryari itegeko rishyashya, kandi niyo mpamvu ryisobanura ubwaryo ko ryabayeho mbere rirarikira umuntu kwibuka. Igihe twarebaga itegeko ritangwa mu gitabo cyo Kuva igice cya 20 uhereye ku murongo wa 8, ritangizwa n'inshinga yo kwibuka. Wibuke kweza umunsi w'isabato. Bivuze ngo ni ibintu basanzwe babamo. Kubera iki? Umuntu yibuka ikintu gisanzweho, ntabwo ari ikintu gishyashya. Abantu b'Imana bo muri kiriya gihe rero ntabwo bigeze bateshuka ku murongo Imana yabahaye wo kurushaho gusirikana isabato, nk'uko byaba bimeze ku bakurambere bacu Adamu na Eva. Bahererekanije mu rubyaro rwa Seti, bikagenda bikageza mu gihe cya Enoki, bigakomeza mu gihe cya Nowa. Nowa akabiraga abe bakabiraga abo muri icyo gihe, kugeza mu gihe cya Aburahamu. Isaka akabikomeza, Yakobo akabikomeza, kugeza ubwo Abisirayeli igihe bari bagiye gutoragura manu, batangiye kwitegura isabato. Twabibonye mu gitabo cyo Kuva igice cya 16. Maze abakuru b'Abisirayeli babona Abisirayeli bari kwitegura isabato, baragenda babwira Mose bati turabona Abisirayeli bari kwitegura isabato. Babwira ati yego ni byiza, kuko ejo ni umunsi w'isabato werejwe Uwiteka, ntabwo bazatoragura manu. Byari mu muco wabo kuzirikana isabato nk'ikiruhuko, ikiruhuko kibahuza n'Imana, igihe cyihariye cyo gusabana na Data wa twese. Nshuti zanjye, uko niko byagenze no kuri abakurambere tumaze kurondora batari bakeya. Burya Yosuwa yakomezaga isabato, turabibona. Haleluya! Turabibona mu gitabo cya Yosuwa, ukuntu Yosuwa yahawe amabwiriza avuga ati ujye ugendera mu by'Uwiteka Imana igusaba, nanjye nzabana nawe. Ndagira ngo ubwe inshuti yanjye, mu by'Imana yasabaga hari harimo n'itegeko ry'isabato. Aba bakurambere bacu bambutse Yorodani bakagera mu gihugu cy'isezerano cy'i Kanani. Yosuwa abari imbere ni ba bandi babaye mu butayu. Bigeze kubona wa mugabo twaganiye, twari turi mu gitabo cyo Kuva, atoragura inkwi maze bamwicisha amabuye, kwa ko yatoraguraga inkwi ku munsi w'isabato. Yishe itegeko ry'isabato. Bari barizi rero, kandi bararikomezaga. Nshuti zanjye, Imana idufashe cyane kuzirikana ibi ngibi. Niko bimeze no ku bandi bantu b'Imana. Abakuru b'Abisirayeli barahiriye Yosuwa bati tuzakomeza kunamba ku Uwiteka, ntabwo bigeze bateshuka. Abantu b'Imana bagendanye n'Imana nk'aba Gideon tumaze kubona, bari banambye ku Uwiteka kandi bagakomeza isabato. Niko ba Obedi babigenje, ba Rusi, ba Naomi n'abandi. Nshuti zanjye, isabato yakomeje kuzikanwa n'abantu b'Imana uko ibihe byagiye biha ibindi. Umwami Dawidi tuzamugarukaho mu kiganiro gitaha, turebe ese Dawidi yitwaraga ate ku byerekeranye n'isabato. Ijambo ry'Imana rizabitubwira, kuko turi kureba amateka, kandi ntabwo nifuza ko tugira igihe twirengagiza. Oya, igihe cyose dukwiye kucyitaho ngo turebe icyo cyatumarira mu kuzirikana ayo mateka. Turebe uko ubwoko bw'Imana igihe bwari kumwe na Kristo bwabayeho, igihe Imana yabaga ibagiye imbere ibayoboye, bakemera kugengwa nayo. Ese ubushake bw'Imana ku ngingo y'isabato bwari bumeze gute? No muri iki gihe cy'abakurambere bacu, ubushake bw'Imana ku ngingo y'isabato ni uko abantu b'Imana bagomba gukomeza isabato nk'ikimenyetso cy'iteka ryose. Ibyo twabibwiwe mu gitabo cyo Kuva igice cya 31, yuko ari ikimenyetso cy'iteka ryose hagati y'Imana n'abantu bayo. Imana yanjye ihabwe icyubahiro. Hari ibibazo tujya twibaza, tugomba kwibaza nanone mu gitabo by'umwihariko cya Yosuwa. Igitabo cya Yosuwa kivuga ibintu bikomeye cyane byabayeho mu mateka y'isi, ndetse bitongeye kubaho. Kimwe mu bintu bitangaje byabayeho rero, turabona bambuka Yorodani icikamo kabiri igihe abantu b'Imana, abatambyi bari bamaze kukandagiza ibirenge mu mazi. Yorodani iracikamo, barambuka ahumutse bagera i Kanani. Bagezeyo bashinga amabuye 12 kugira ngo abe ikimenyetso bazajya babwira ababakomokaho yuko Uwiteka yabayoboye akabambutsa Yorodani akabageza mu gihugu cy'i Kanani. Ariko hari ikindi kintu cyabaye kidasanzwe igihe bari bagiye gutera umujyi udasanzwe, umujyi witwaga Yeriko. Uyu mujyi wari uteye ubwoba, ugotesheje amabuye. Aho naho tuvana igitekerezo cyande cya Rahabu.
yohereza abatasi bajya gutata bamenya iby'icyo gihugu, uburyo ishyanga ry'Yeriko rihindishijwe umushyitsi n'abo bantu. Rahabu kuko yari yumvise iby'Imana akabyizera, nuko yizera Uwiteka, ahisha abatasi ndetse abasaba yuko bazakizwa, azakizanwa n'umuryango we. Uko niko byaje gusohora. Imana itanga amabwiriza adasanzwe yo kugenza gute, yo kuritura Yeriko. Ese yarituwe gute? Nuko bagombaga kuzenguruka, haleluya, bazenguruka 7 inshuro 7, icyumweru cyose bazenguruka. Maze ku munsi wa 7 bakazenguruka inshuro zingahe? 7 nanone, bazenguruka umujyi wa Yeriko. Ikibazo kiravuka, mbese bakoze ku isabato cyangwa ntabwo bakoze ku isabato? Icyo ni ikibazo cyo kwibaza, kandi abantu benshi bajya bakijyaho impaka, bibaza ngo mbese ubu bwoko bw'Abisirayeli bwakoze ku isabato cyangwa ntabwo bwakoze ku isabato. Nshuti yanjye, twarabisuzumye mu mategeko y'Imana, kandi tuzakomeza kubisuzuma igihe tuzagera mu gihe cya Yesu n'ibirego abafarisayo bamuregaga. Itegeko ry'Imana rivuga ngo ntukagire umurimo ukora ku munsi w'isabato wowe ubwawe mu nyungu zawe bwite, cyangwa ukoresha abandi mu nyungu zawe bwite. Ariko igihe tuzakomeza gusuzuma iby'Imana, tuzabisuzuma amateka azakurikiraho, tubona hari imirimo yakorwaga ku munsi w'isabato, kandi iyo mirimo ntibe icyaha. Icyakora ntabwo ari imirimo y'inyungu zanjye bwite, oya, ahubwo imirimo yose igendanye no kuramya no guhesha Imana icyubahiro ni imirimo yemewe ku munsi w'isabato. Buriya abatambyi hari ibitambo batambaga ku munsi w'isabato, kandi ibitambo bivuze yuko bazanaga itungo, bakazana icyuma, bakarisogota, bagafata amaraso, bakajyana mu buturo bwera. Iyo ni imirimo, ariko yagenzaga gute? Yarakorwaga, cyari igikorwa cyo kuramya, nshuti yanjye. Nuko rero turabona operasiyo idasanzwe y'urugamba, urugamba Imana irwanisha abantu bayo. Nshuti yanjye, burya abantu b'Imana ntabwo barwanisha gufata inkota, oya. Ndetse abantu b'Imana rimwe na rimwe bagirwa inama zo kudahitamo kuba mu gisirikare, kujya guhangana, kujya kwicana, oya. Nitureba intambara z'Uwiteka ntabwo ari uko zagiye zigenda. Mu gihe cya Yosuwa babwiwe kuzenguruka, haleluya, babwiwe kuzenguruka gusa. Mu gihe cy'abakurambere bacu nitureba Gideyoni, tumaze kubivuga hano, uzagenda usuzuma ibya Gideyoni, babwiwe kujyana ibibindi, bakajyana n'amakondera, bakajyana n'imuri, haleluya. Nibyo barwanishaga, maze bamena ibibindi, bamurika imuri, maze kandi bavuza ikondera, haleluya. Nuko barwanaga, maze urugamba rwabo rukagenza gute? Urugamba abantu bakagwamiswa, ba bandi baje kurwanya ubwoko bw'Imana ubwabo bakicana, bakasubiranamo. Nuko urugamba rw'Uwiteka rwarwanwaga. Tugarutse rero ku rugamba rwabaye mu gihe cya Yosuwa, igihe bateraga Yeriko, ni igihe kidasanzwe yuko kuwa mbere bazengurutse Yeriko rimwe barataha, kuwa kabiri bazenguruka Yeriko rimwe barataha, kuwa gatatu bazenguruka Yeriko rimwe barataha, bikomeza gutyo kugeza kuwa gatandatu. Maze kuwa karindwi bazenguruka Yeriko rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, haleluya. Maze ku nshuro ya karindwi Yeriko igenza gute? Irarituka. Biratangaje cyane. Kuwa karindwi bazengurutse 7. Nibaza impamvu bazengurutse 7, kandi nibwo yagombaga kugenza gute? Kurituka. Kandi Yeriko ntabwo ari umurwa muto, oya, ni umurwa munini, ugiye kuzengurukwa inshuro 7. Ndahamya yuko umunsi wose warangiye harimo igikorwa cyo kuzenguruka, haleluya. Mbega igikorwa cyo kwizera, mbega igikorwa cyo kwizera. Maze isabato irangiye Yeriko igenza gute? Irarituka. Maze abantu binjira mu murwa, baranyaga, bakiza Rahabu, Yeriko iratsindwa, barayigarurira. Icyo ni igikorwa cya mbere kijya kigibwaho impaka, ariko igisubizo mfite ni iki ngiki: ni uko ibikorwa byose byerekeranye no kuramya bihuje n'itegeko ry'Imana birakorwa ku munsi w'isabato.
keretse ibikorwa by'inyungu zanjye bwite. Ibyo ni byo bidakorwa ku munsi w'isabato. Ibikorwa byo gukiza abandi, ibikorwa byo kubwiriza ubutumwa bwiza, ibikorwa byo kuramya, ni ibikorwa byemewe gukorwa ku munsi w'isabato. Ibikorwa byo kuvana abandi mu kaga. Kubera iki? Yesu Kristo yatanze igisubizo muri Matayo igice cya 27. Isabato yabayeho kubw'umuntu, ntabwo umuntu yabayeho kubw'isabato. Imana yanjye ihabwe icyubahiro. Ikindi kintu kidasanzwe, hari umunsi umwe ubwoko bw'Imana bwari buhanganye mu rugamba mu gihe cya Yosuwa, bahanganye n'ishyanga bari bashyamiranye naryo. Urugamba rurahinana cyane, rurakomera cyane, kandi Yosuwa afite ubushake, afite enthusiasm yo gutsindira urugamba. Maze izuba ryenda kurenga, urugamba rutararangira. Izuba ryenze kurenga, urugamba rutararangira. Yesu yasenze isengesho ridasanzwe ryasizwe mu mateka y'isi yuko izuba rihagarara. Haleluya. Izuba rirahagarara. Izuba rigenza gute? Rirahagarara kugira ngo urugamba rubanze rurangire, uwo mujyi wigarurirwe, abana b'Imana bacyura intsinzi. Nasomye iby'iri sengesho ridasanzwe ryasenzwe muri icyo gihe, burya ngo byasaga nko kwigiza nkana, kuvuga ngo zuba hagarara, nawe kwezi guma kuri Ayalon, tubanze dutsindure urugamba. Ariko yari afite isezerano ry'uko uyu mudugudu ugomba kwigarurirwa nta kabuza, kandi niko byagenze. Ikibazo kikaza kibaza ngo mbese isabato nayo iva kuri gahunda? Igisubizo ni oya, ntabwo yavuye kuri gahunda. Uyu munsi wabaye umunsi muremure mu mateka y'isi, ariko kandi wabaye umunsi umwe. Haleluya. Bwarakeye hajyaho undi munsi ukurikiyeho, hajyaho undi munsi ukurikiyeho, umunsi w'isabato ugeze, isabato iragera nyine. Icyakora koko uyu munsi wabaye muremure mu mateka y'isi, kubera ko izuba ryatinze kurenga kugira ngo ubwoko bw'Imana bugenze gute? Buneshe urugamba. Ntabwo nifuza gutinda, narinje kuvuga gatoya kuri izi ngingo zikomeye cyane zitwereka amateka y'Abisirayeli uhereye mu gihe cya Yosuwa kugeza mu gihe hagiyeho ubwami, ndetse mu bwami bwa kabiri aribwo bwami bwa Dawidi, ku isabato itigeze ivugwa muri ayo mateka. Ariko atari gihamya yuko iyo sabato yari yarakuweho, ahubwo nuko yari itsimbataye mu mitima y'abantu b'Imana bakomeje kuyikomeza. Ntabwo isabato cyari ikibazo cyo kugibwaho impaka, ntabwo cyari icyigisho cyo kubwirizwa, wari umuco w'abantu. Haleluya. Wari umuco w'abantu. Hari izindi ngingo nyinshi cyane zitavuzweho, ntabwo tubona iby'umuzuko w'abapfuye bivugwaho muri ibyo bice, ntabwo tubona bavuga iby'amategeko ya temperance uko yavuzwe mu Balewi igice cya 11. Ni ingingo nyinshi zitigeze zivugwaho muri ibi bitabo tumaze kubona bifata amateka arenga cyangwa se asaga imyaka 500 yose. Ibyo ntabwo bivuze yuko baryaga ingurube kubera yuko amategeko yo kwirinda atavuzwe muri ibyo bitabo, oya. Kubera ko tuzabona yuko igihe abana b'Imana bageze i Babuloni, ba Danieli, mu gitabo cya Danieli, bari barize ayo mategeko yigishijwe n'ababyeyi babo, kandi birinda kwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami muri Babuloni. Icyo ni igihamya cyerekana yuko abantu b'Imana basobanukiwe n'iki? N'amategeko yo kwirinda. Nyamara bya bitabo ntabwo byigeze bivugwa no ku mategeko yo kwirinda. Ubwo rero ntabwo ari ibitabo by'amategeko, ahubwo ni ibitabo by'amateka abantu b'Imana, uko bagendanye n'Imana, Imana ikabarwana intambara zikomeye, intambara zo kwizera. Imana idufashe cyane kugira ngo turusheho kwishimira ijambo ryayo, kandi ngo twe gushaka imambo tumanikaho kutizera kwacu, ahubwo turusheho kwishingisha kuri iri jambo ngo turyizere. Ijambo ry'Imana rivuga ngo dore kwizera guheshwa no kumva, kandi kumva ukazanwa n'ijambo rya Kristo. Bitavuzwe n'iri jambo ntitukabyizere, ahubwo ibiririmo aba ari byo twizera gusa. Iri jambo ryamije gushyirwaho ku isabato, ariko ntabwo ryigeze rivuga gukurwaho kwayo. Bityo rero vuga ko isabato yavanyweho, barabeshya. Kugeza muri iki gice tugezemo cyerekeranye n'igihe Dawidi yari ariho, ntabwo turabona isabato ikurwaho, ahubwo turacyabona ari ikimenyetso gikomeza kuzirikanwa n'abantu b'Imana. Imana ifashe nge nawe kugira ngo dukomeze kwishimira ijambo ry'Imana, kandi ngo tubeshweho naryo. Nibyo mbasabiye mu izina rya Yesu.
amen. Reka dusoze n'isengesho. Data, turagushimye, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugushimiye ijambo ryawe watwandikishirije, kandi tugushimiye ko nta rujijo na rutoya ruririmo, ahubwo ni ijambo ryuzuye, ijambo rizima, ijambo washyiraho kugira ngo ritunganye umuntu, rimwemeze ibyaha bye, kugira ngo umuntu abe ashyitse afite ibimukwiriye byose. Nuko rero duhe kwezwa n'iri jambo. Niba hari umuntu warebye iyi video adakomeza isabato, umuhe kwezwa n'iri jambo kugira ngo yishimire isabato nayo, kuko iri mu ijambo ryawe. Kandi Mwami, Abadiventisi b'umunsi wa karindwi, abakomeza isabato b'ayandi matsinda, nabo ndabasabira mu izina rya Yesu ngo be kwishingikiza ku isabato gusa, ahubwo duhe kwishingikiza ku ijambo ryawe ryose, kubera yuko umuntu ngo ntabwo azatungwa n'umutsima gusa, ahubwo azatungwa n'amagambo yose hatavuyemo na rimwe ava mu kanwa kawe. Uduhe kubyishimira no kubigenderamo, nibyo dusabye mu izina rya Yesu, amen. Amen.